babafunze ariko buzura umwuka wera ngo batangira kuririmba ngo batangira gusenga ngo izugi zirikingura ngo ihindizo bivaho ngo bari baraho bose bagira ubwoba haleluya reka imbaraga za mwuka wera zimanuke mu muryango wawe imbaraga za mwuka wera zimanuke mu buzima bwawe imbaraga za mwuka wera nizihindure mu izina rya Yesu abagusuzuguye bagusuzuguye utari wakira icyagira icyo kikumarira babafunze ariko buzura umwuka wera ngo batangira kuririmba ngo batangira gusenga ngo izugi zirikingura ngo ihindizo bivaho ngo bari baraho bose bagira ubwoba haleluya reka imbaraga za mwuka wera zimanuke mu muryango wawe imbaraga za mwuka wera zimanuke mu buzima bwawe imbaraga za mwuka wera nizihindure mu izina rya Yesu abagusuzuguye bagusuzuguye utari wakira icyagira icyo kikumarira izina rya Yesu abadayimoni bagutwaza igitugu bakurekure mu izina rya Yesu imbaraga za karani zigutwaza igitugu ndashaka guhanura nkubwire ngo nizikurekure mu izina rya Yesu aba badayimoni batuma ubuzima bwawe budahinduka nibakurekure ubuzima bwawe buhinduke mu izina rya Yesu iyo karande yo mu muryango itumukizwa ukongera ugasubira inyuma ugakizwa ukongera ugasubira inyuma ntugere ku kigero cyiza cya Kristo ndayirukana mu izina rya Yesu akira imbaraga ziguha guhinduka akira imbaraga ziguha gukomeza akira irembo rye irembo rye ndashimira Imana yarishyizeho ndashimira Imana ku iteleviziyo yavutse kugira ngo abantu bahabwe umugisha mu izina rya Yesu hari ijambo nasomye ravuze ngo kuko ariwe ariwe jambo ry'Imana ngo yaje kubohora abantu ngo abashitani agende twaze igitugu mu izina rya Yesu reka nkubwire umunyururu wari ukuboshye urakurekura mu izina rya Yesu menita yoda umva iminyururu yari kuriho intambara warwanaga imitwaro wari wikoreye irakuvaho kubera ijambo ry'Imana yaravuze ngo amanura mu kibaya yavuze ngo icyiza nuko ngenda ngo nuko nintabuka ntagiye ntabwo ubufasha azazaho muri ngo ariko nindamuka ngiye haleluya yavuze ngo nzamuboherereza azabana namwe bivuze iki uwo twari dukeneye ni umufasha ukeneye umufasha mu buzima bwawe mama ukeneye umufasha papa ukeneye umufasha nshuti yanjye ukeneye umufasha nta kindi wabuze wabuze umufasha impamvu wakoze ntibige irembo ryera TV irembo ryera TV reka nongere mbasuhuze mwe mudukurikiye muri hirya no hino ku isi tubifurize ibihe byiza aho muherereye kandi tunabashimire cyane ko mwagomeje kugaragaza ko muri inshuti zacu mukora subscribe ndetse munakora na comment ndetse na share ariko uyu munsi ni umunsi udasanzwe ndashaka kudatinda kuko duhawe umugisha wo kubona umuhanuzi ukomeye n'umuhanuzi nanjye ndamwubaha afite amavuta y'Imana kandi gukora kw'Imana kugendana nawe ndagira ngo rero natinda mwakire kugira ngo uyu mwanya uze kumva ikimana ishaka ku buzima bwawe hari ahantu ishaka kukuvana hari n'ahandi ishaka kukugeza binyuze mu irembo ryera TV reka rero musengere hanyuma araza kubibwira anakomeza data wa twese wo mu ijuru haleluya ise umwami wacu Yesu sifiwe mirere nyir'ububiko bw'ibitangaza byose nyir'ububiko bwo gukiza nyir'imbaraga nyir'ineza nyir'urukundo haleluya haleluya izo hacu heza uri umunyembaraga uri umunyabuntu uri umunyabutwa turasabye ngo ikiganza cy'abakirwa hejuru mana ariko kibe no kubadukurikiye bose babone imbaraga babone umwuka mu izina rya Yesu Kristo amen amen, amen. Karibu nyakubaha mukozi w'Imana haleluya dushimye Imana rero muri aya masaha kw'Imana duhawe umugisha wo kuba ku irembo ryera mbere ya byose mbaje gushimira ubuyobozi bw'irembo ryera mande baho umugisha kubwo kudutumira uyu munsi kugira ngo tuze muri studio tuvuge ubutumwa bwiza amahoro y'Imana nabane namwe
hanyuma kandi nongere gusuhuza mu izina rya Yesu abakunzi b'irembo ryera mwese aho muherere mu bice bitandukanye. Ndabize neza yuko irembo ryera Imana yarihaye umugisha kandi namwe murikurikirana muhabwa umugisha. Namwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Aha sanswe banzi rero nitwa Mushimiyimana Bosco. Haleluya. Benshi bazi ku izina ryitwa Iyakaremye habura gato. Ni umukozi w'Imana, Imana yahamagaye kandi nemera Imana, Imana ni inyamaboko, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ntago nshaka ko tuza gutinda, ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana ko niryo rikuru, niryo rifite ubuzima, niryo rituma tuba abo tugomba kuba bo kandi niryo rituma tugera aho tugomba kugera mu izina rya Yesu. Munyemerere rero tudatinze, niba ufite Bibiliya yawe hafi dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana. Some ibice 16, some n'umurongo wa 7. Hari ijambo rivuga ngo ariko ndababwira yuko kizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazazaho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Amen. Subiramo, haravuze ngo ariko ndababwira yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazazaho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri ni ryo jambo ry'Imana tugiye kuganiraho mu minota Imana iduhaye cyangwa mu masaha Imana iduhaye. Ndazi neza yuko ukuri kurikirana, uko uryumva ubuzima bwawe buraza guhinduka. Ntushobora kumva ijambo ry'Imana ngo ubuzima bwawe bukomeze kumera uko bwari buri. Ntushobora kumva ijambo ry'Imana ngo ubure guhinduka. Ugomba kwakira mu izina rya Yesu. Aha, ngiye kuganira ijambo ry'Imana kandi icyo ngiye kubabwira muri iri jambo ry'Imana, ndashaka kukubwira icyagira icyo kikumarira, icyagira icyo kimarira ubuzima bwawe, icyagira icyo kimarira imibereho yawe, icyagira icyo kimarira future yawe, icyakuzaho kikakwinjiza muri destiny, kikakwinjiza mu cy'Imana igushakaho, cyangwa se kikakwinjiza aho Imana igushaka. Siko ibintu byose bitugira umumaro. Pawulo yanditse amagambo akomeye aravuga ngo byose turabyemererwa, ngo ariko ntago ariko byose bitugirira umumaro. Wowe mama unyumva, wowe papa unyumva, ikintu ushaka kukubwira, ndashaka kukubwira icyagira icyo kikumarira. Kandi ibyagira icyo bitumarira si byinshi. Suko twize amashuri menshi, suko tuvuka mu muryango w'abakomeye, suko dufite akazi keza, suko dufite amafaranga, suko tugenda mu modoka ihenze, ahubwo hari ikintu cyagira icyo kitumarira. Uyu muntu ya uyu Yesu yaravuze avuga amagambo akomeye mu bice 16 umurongo wa 7, aravuga ngo icyagira icyo kibamarira ngo nuko ngenda, ngo kuko nintagenda umufasha atazazaho muri, ariko nindamuka ngiye ngo umufasha nzamuboherereza. Uwo ni uzabana namwe, uwo ni uzabafasha, uwo ni uzagendana namwe. Hari ibintu yavuze bigera muri bitatu agiye kugenda. Yaravuze ngo simba size nk'impfubyi, nzaboherereza umufasha. Icyambere azaba nana azajya avugana na wazajya zamuka yende ku bya data ngo abizane. Avuga ikindi kintu, aravuga ngo kandi azajya bibutsa ngo nibyo ntababwiye abizane, ngo kuko atazavuga kubwe ngo ahubwo azajya avuga avugishijwe nanjye. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Ndumva ubwiza bw'Imana, ndumva kugirirwa neza n'Imana. Ndashaka kuvuga icyagira icyo kikumarira kigahindura imibereho yawe. Icyagira icyo kikumarira doko ntabwo ari ukugaragara, si ukuvuka i Kigali, ahubwo hari icyagira icyo kikumarira mu izina rya Yesu. Yaravuze ngo icyiza ni uko ngenda, ngo ni uko nintabuka ntagiye, ntabwo ubufasha azazaho muri, ngo ariko nindamuka ngiye. Haleluya. Yaravuze ngo nzamuboherereza azabana namwe. Bivuze iki? Uwo twari dukeneye ni umufasha. Ukeneye umufasha mu buzima bwawe. Mama ukeneye umufasha, papa ukeneye umufasha, shuti yanjye ukeneye umufasha. Nta kindi wabuze, wabuze umufasha. Impamvu wakoze ntibigende, impamvu wacuruje ntiwunguke, impamvu wateretswe ntushake, impamvu wagumiwe ni uko wabuze umufasha. Ariko umufasha naza byose biraza kwemera. Zamurira Imana icyubahiro ahantu uri, hereza Imana icyubahiro kuko Imana irashaka kuguha umufasha.
mwizina rya Yesu. Haleluya. Numufasha warukene yavuze ngo ikizagira icyo kikumarira. Numufasha, umufasha niwe warukeneye. Ha, umva ukuntu yavuze Ezekiel 37 ku murongo wa mbere, yavuze ngo arangije nasohora azengurutse mu kibaya, ngo kandi yasohoye ndi mu mwuka, ngo ngenda mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa, ngo ayo magufa yari yumye cyane. Ariko hagira umuntu uhereza Imana icyubahiro, nimba uhurikiranye ku irembo rye, iri rembo rye ndashimira Imana yarishyizeho, ndashimira Imana ku iteleviziyo yavutse kugira ngo abantu bahabwe umugisha mu izina rya Yesu. Hari ijambo nasomye ravuze ngo kuko ariwe jambo ry'Imana, ngo yaje kubohora abantu, ngo bo shitani agende twaze igitugu mu izina rya Yesu. Reka nkubwire, umunyururu wari ukuboshye urakurekura mu izina rya Yesu. Menita yota, umva iminyururu yari kuriho, intambara warwanaga, imitwaro wari wikoreye irakuvaho kubera ijambo ry'Imana. Yaravuze ngo amanura mu kibaya, ngo nuzuye umwuka, ngo nzengurutseho cyari kiri, ngo kandi ngo yari yumye rwose, ngo arangije ngo arambaza ngo mwana w'umuntu we, aya magufa yabasha kubaho? Ngo nanjye ndangije ndamubwira ngo mwami Imana, ngo ni wowe ubizi. Kubera iki? Imana imenya byose. Aha ngaha yasohotse ari mu mwuka. Iki kintu iyo kikugezeho cyagira icyo kikumarira, ibitahinduka birahinduka. Iyo kigeze ku mukire, ibintu birahinduka. Iyo kigeze ku mukene, ahinduka umukire. Iyo kigeze ku utarize, ahinduka umunyabwenge. Kubera iki? Yaravuze ngo ubwenge bw'abanyabwenge ubwo ngubwo yarabwirengagije, ahubwo irangije buhereza abaswa, ngo kugira ngo hatazagira umuntu wirata ubwenge bwe. Kubera iki? Imana ntirobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose umuntu yubaha agakora ibyo gukiranuka, uwo muntu Imana iramwemera. Ndumva naje mu mavuta yo guhanura, nje hano mu mavuta yo kwerekwa, nje hano mu mavuta yo kubohora ibyari biziritse mu izina rya Yesu. Kubera icyo ubuzima bwawe budahinduka, kubera icyo ubuzima bwawe budafata icyerekezo, kubera icyo ubuzima bwawe butavaho muri ngo buzamuke, ni ukubera iki? Harimo ikibazo cy'uko utari ufite umufasha. Kubera ko yaravuze ngo icyiza ni uko ngenda, ngo kuko nintagenda umufasha atazazaho muri, ngo ariko nindamuka ngiye, ngo umufasha nzamuboherereza, nzaboherereza umufasha. Kubera iki? Wari ukeneye umufasha. Reka nkubwire ikintu kimwe, Imana ni inyamaboko, Imana ni inyembaraga, Imana nta kibazo ifite. Mbibutsa yuko Imana ifite imigisha, Imana ifite uburyo bw'imibereho, Imana twese ibasha kutugirira neza. Kubera ko umwanditsi yaravuze ngo irambuye ikiganza cyayo ihaza isi yose, ngo ihaza ibyaremwe. Ni ukuvuga ngo twese turimo, ahubwo abantu ikibazo bafite ni ukwizera ibitangaza by'Imana. Muri aka kanya zamura kwizera kwawe, umutima wongere uzamuke, wowe ukurikiranye iki kiganiro n'uzagikurikira. Ndazi neza yuko Imana iritegura guhabwa gutanga umugisha kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntabwo ari twebwe Imana bwa mbere yabigiye kugirira neza. Oya, dufite ubuhamya bw'abantu Imana yagiriye neza, dufite ubuhamya bw'abantu Imana yarengeye, nanjye kandi yangiriye neza. Nanjye mbabwira ibingibi nabonye neza y'Imana. Dufite ibimenyetso birenga kimwe bitwereka yuko Imana ishoboye. Njyewe nanjye mfite ibyo Imana yakoze. Imana yankuye mu muhanda iranza ningira uwo kwizerwa. None ndimo ndabwiriza amahanga, mbabwira gukomera kw'Imana. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Kubera iki? Imana irishoboye. God is able. Nukuvuga ngo Imana ishoboye byose. He is almighty. Nukuvuga iri hejuru ya byose, nta kintu na kimwe kibasha kuyikoma mu nkokora. Umva ukuntu Yobu yavuze. Yavuze ngo igira icyo yitumye, ngo ninde wayivuguruza, ngo kwica umutima wayo ukunze, ngo ari cyo Imana ikora. Haleluya. Haleluya. None ijambo rivuga ngo noneho hamagara, hari uwakumva, ngo mubere watabaza nini? Ni Imana yonyine ibasha gukiza. Aya magambo dusomye ni amagambo Yesu yabwiye abigishwa be mu bihe bagendanye. Doko aho bagenze hose yakoze ibitangaza, barabireba, arabatoranya, bahinduka inshuti ze, bahinduka abo kwizerwa, doko bahinduka inkoramutima ze, bahinduka inshuti ze akadasohoka. Ariko Yesu agira ikibazo kimwe cy'uko agiye gusiga inshuti ze, kandi byari ngombwa ko agenda, kuko icyari ngombwa ni uko yagombaga kugenda. Ariko agira ikibazo cy'ahantu asize izi ntumwa.
agira ikibazo cy'ahantu asize ababa kandi yari yabanye nawe bamugenderagaho kuko yari afite power bamugenderagaho kuko yari afite ijambo ry'ubugingo bamugenderagaho kuko yari afite impinduka muri we kuko Yesu aho yageraga ibintu byarahindukaga aho yageraga abarwayi barakiraga aho yageraga ibipfamatwi byarumvaga aho yageraga impumyi zarakiraga aho yageraga bashonje bagera bagaburiraga kabwira ngo mugende musaka mufate amasaka murye bakarya basonza kababuri musoro kabwira ngo genda mu nyanja uzane ifi dukuremo umusoro twishyure Yesu yarafite ibintu byose muri byagenze gute haleluya ngo wisange mu ishyamba agiye kujya mu ijuru agira ikibazo cy'ahantu agiye kubasiga agira akira ikibazo cy'imibereho bazagira namara kugenda Yesu abagirira impuhwe ariko mu kubagirira impuhwe arababwira ngo ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda ntago bari kuzura umwuka wera bakiri kumwe na Yesu ntago bari kuzura umwuka wera akibana nawe kuko ubwe yari imana nzamuboherereza mu izina rya Yesu ukeneye umufasha ariwe mwuka wera kugira ngo gufashe mu mibereho yawe mu izina rya Yesu ibyanze guhinduka bihinduke mu izina rya Yesu hari ibintu yavuze azatumarira icyambere yavuze ngo azajya tsinda bisi abemeza iby'ibyaha byabo niko yavuze aravuze ngo ibyo ngibyo nibyo azatumarira azaba umuyobozi uvuga ngo wari ukeneye umuyobozi kugira ngo akuyobore mu kuri kose niko Yesu yavuze yavuze ngo uwo naza azaba umuyobozi akuyobore mu kuri kose mu izina rya Yesu ndashaka kugusengera mu isengesho rigufi Imana ikoherereza umwuka wayo ahantu wicaye Imana ikoherereza umwuka wayo ahantu uryamye Imana ikoherereza umwuka wayo mu izina rya Yesu ushobora kureba iki kiganiro ufite ikibazo ufite intambara hari icyagira icyo kikumarira hamagara mwuka wera mwuka wera arashoboye mwuka wera ni umunyembaraga mwuka wera ahindura byose mwuka wera ntananirwa haleluya naho abantu bananiwe akomeza gukora naho abantu bacitse intege akomeza gukora hamagara mwuka wera mu izina rya Yesu ubuzima bwe burahinduka kuki wananiwe kuki wacitse intege kuki wasubiye inyuma wabuze mwuka wera haleluya kuko yahari aba umunyembaraga agutiza imbaraga haleluya iyo ufite mwuka wera uramenyekana kuko mwuka wewe uri murowe ntabwo ashobora kwihishira mwuka wewe uri murowe ntabwo yakwemera guceceka niko Pawulo na Sila bavuze bageze muri gereza babafunze ariko buzura umwuka wera ngo batangira kuririmba ngo batangira gusenga ngo inzugi zirikingura ngo ihindizo bivaho ngo abari baraho bose bagira ubwoba haleluya reka imbaraga za mwuka wera zimanuke mu muryango wawe imbaraga za mwuka wera nizimanuke mu buzima bwawe imbaraga za mwuka wera nizihindure mu izina rya Yesu abagusuzuguye bagusuzuguye utari wagira icyagira icyo kikumarira abakwanze bakwanze utari wagira icyagira utari wakira icyagira icyo kikumarira abatara kumenya babuze kukumenya kuko utari wakiye icyagira icyo kikumarira ariko numara kwakira icyagira icyo kikumarira ubuzima bwawe burahinduka mu izina rya Yesu ndumva ashaka kuguhesha umugisha ndumva ashaka gusenga mu izina rya Yesu kubw'uwo mwuka twahawe imbaraga zo gushiririza zo kunetarariza imbaraga zose z'umwijima zikarekura mu izina rya Yesu abadayimoni bagutwaza igitugu bakurekure mu izina rya Yesu imbaraga za karani zigutwaza igitugu ndashaka guhanura nkubwire ngo nizikurekure mu izina rya Yesu aba badayimoni batuma ubuzima bwawe budahinduka nibakurekure ubuzima bwawe buhinduke mu izina rya Yesu iyo karande yo mu muryango ituma ukizwa ukongera ugasubira inyuma ugakizwa ukongera ugasubira inyuma ntugere ku kigero cyiza cya Kristo ndayirukana mu izina rya Yesu akira imbaraga ziguha guhinduka akira imbaraga ziguha gukomeza akira imbaraga zigushoboze mu izina rya Yesu ubundi wavuye mu myaka ingahe ntago Petero yari guhamya ataruzura umwuka wera
Nago Petero yari guhishurirwa Mwuka wera ataraza ariko Yesu yarababaje ngo mugira ngo ndinde bamwe baravuga ngo uri Yeremiya abandi baturi Yohana umubatiza abandi baturi umwe mu bahanuzi ariko Petero arangije ashira urutoki hejuru aravuga ngo nge ndereswe ndahishuriwe hari icyo mwuka mwiye ngirewe mbonye uri Kristo umwana w'Imana nzima hey rabbi shelo draiga mbonye uri Kristo umwana w'Imana nzima Kristo arangije aramubwira ngo umva Petero ibyo ngibyo uvuze ntago ari inyama n'amaraso bibiguhishuriye ahubwo ni umwuka wera iyo umwuka wera kugezeho utangira guhishurirwa iyo umwuka wera kugezeho hishurirwa riraguka kandi hishurirwa ryaguse nawe utera imbere mu izina rya Yesu iyo umwuka wera yaje ugatangira guhishurirwa Imana iguha amasezerano umva ikintu Yesu yamubwiye yaramubwiye ngo kuva uyu munsi ntabwo ukinzwe Petero bisobanura ntabwo ukinzwe Simoni Petero bisobanura urubingo rusadutse ahubwo wiswe Petero bisobanura ngo uru rutare kandi kuri urwo rutare niho nzubaka itorero ryanjye yavuze ibintu bikomeye nawe Imana igiye kukubwira aramubwira ngo ndaho amarembo y'ikuzimu yazikuka ntabwo azarishobora kuko ryubatse ku rutare haleluya amubwira ikindi kintu ngira ngo nze gusengeraho aramubwira ngo nguhaye ifunguzo zikinga ijuru zikakingura kandi ndaziguhaye zikinga isi zikayikingura icyo muzahambira mu isi no mu ijuru kizaba gihambiriwe kubera tushobora kwanga cyangwa tukemera mu izina rya Yesu ndumva ashaka gusengera ubuzima bwawe ndumva ashaka gusengera ubuzima bwawe nibuhinduke mu izina rya Yesu iyo diabete ikurekure ukire mu izina rya Yesu iyo kanseri kurekure ubwo bukene bukurekure ubushomeri bukurekure winjire mu kazi mu izina rya Yesu wikire winjire mu mavuta mashya winjire mu ihishurirwa rishya mu izina rya Yesu Imana iguha ububyutse ndagusengera wowe ukurikiye ku irembo ryera ndagusengera ngo Imana iguha ububyutse wuzura imbaraga za mwuka wera hey haleluya wuzura imbaraga za mwuka wera wuzura ububyutse muri wowe ubumana wuzure muri wowe kubera ko yavuze iki yavuze ngo abasore b'imigenda ngo bazacogora amarushye ngo ndetse abasore bazagwa rwose ngo ariko bategereze Uwiteka haleluya ngo bategereze Uwiteka bazasubizwa mu imbaraga nshya bazagenda ntabwo bazananirwa ngo bazagurukishe mu bantu ibisiga mu izina rya Yesu ni iki cyaguha imbaraga zo gutegereza ni iki cyaguha imbaraga zo kurindira Imana kugeza ubwo Imana izakorera ibitangaza muri wowe ni ugute ni umwuka wera ni imbaraga za mwuka wera ndumva ashaka kugusengera Imana ndumva ashaka kugusengera Imana biracyashoboka ndakubwiye ngo biracyashoboka nta kirarenga biracyashoboka ufite igisho cyitwa umwuka wera kuba ugihumeka everything is possible in God everything is possible muri Yesu birashoboka muri Yesu birashoboka mu mana birashoboka byose byahinduka mu izina rya Yesu zamura ikiganza cyawe ndumva agiye kugusengera Imana mu izina rya Yesu Imana ishoboye byose Imana rubasha Imana ndiho Imana itibagirwa Imana itimana umugisha Imana itari igisambo Imana yaduhamagaye ukatugirira neza ukatwiyegereza kugira ngo twamamaze ubutumwa bwawe mu izina rya Yesu ndasengera uyu muntu wari ukurikiye iri jambo ryawe kugira ngo umuhe cyagira icyo kimumarira muhereze cyagira icyo kimumarira afite amafaranga ariko nta mwuka wera afite agenda mu modoka nziza ariko nta mwuka wera afite avuka mu muryango ukomeye ariko nta mwuka wera afite hey haleluya yarakijijwe ariko nta mwuka wera afite niyo mpamvu ibintu byapfuye ndahamagara imbaraga za mwuka wera zimuhe guhinduka mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha amahoro y'Imana abane namwe wakire imbaraga z'umwuka wera ziguhe guhinduka mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu dushaka kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana cyangwa se dusengane cyangwa ukeneye ubundi bufasha bujyanama waduhamagara kuri 0728 22 75 6
kane cyangwa 0 7 5 9 51 11. Imana ibaho umugisha.